Mubona ni hano i Murambi Kicukiro ya Nyanza twaje kureba inzu zigurishwa ni ibyumba bibiri na salo ukagira n'iza anexe zindi n'iyi ngiyi nayo ibyumba bitatu na salo bombi miliyoni 22 mu gipangu Kigali ushobora kubakamo n'izindi nani Murambi Nyanza Kicukiro ibyumba bitatu na salo iriya mubonye ibyumba bibiri na salo uko ari ebyiri n'indi shambrete mu gipangu Kigali miliyoni 22 negosiyable ifite n'amazi mu gikari cyayo. Murakoze.